Ese yahamagara ambulance, man, kuko ibi ntabwo ari ibyo. Mu izina rya Yesu, ibi ni iki? Kandi yari muzima ejo bundi, man. Hano hari ese ya hano hari urukora, man, mufate, man. Umuntu yasaze, ntegereje gukiza none muri kunangira. Ndetse ngorora mu nzu. Wankinga, wankinga na zagu. Cyamaye nka data. Sinjya guhamagaye, wasanga ari ya ndaya nyagiyemo. Wamfashije. Dore amazi mu muhumuri, ntazira abagore, man, ntazira abagore. Niko cyane, ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko, byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Oh, adapfa, man, adapfa, man. Ntuke wakihanganye namake fate igiti kiri hejuru yanjye, nca agasambi gato kihwa. Ni iki ngiki? Kuzi ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zaziye ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi mutabazi rwose Rwamagana. Guciraho. Guciraho, yaciriyeho, tureka byikorere. Muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusa? Tumujyane. Haguruka mwebwe. Gake, genda gake, ntabwo. Ntareko se. Tumujyane. Yesu. Arakurikira. Nari nkwiye kuko ndagasa. Nari mvuye, man. Inkuru, man, inkuru. Mu izina rya Yesu, ibi ni ikira isi ya ahubwo nanjye ndavunitse, man, nanjye ndavunitse, man. Eh? Unahamagara ambulance, man, unahamagara ambulance isi ya kuko ibi ntabwo ari ibyo. Mu izina rya Yesu, ibi ni iki? Ntabwo njyayo. Ntabwo najyayo da, ntabwo nakubitamo ngo mbyemere, man. Mutipura ni iki kuko mwakabyara dore n'abantu bahuruye da. Kandi yari muzima ejo bundi, man, uzi ko yari muzima siya? Eh? Umutipe yabaye ikimana ko yari muzima ha. Umuntu wese, man, utamuteza, man. Mu musaza, reba, reba. Hano ushaka kunyica, ndamukugera nshaka nyica. Mukurona mu nzira, man, umuntu yasaze, man. Mukurona mu nzira siyaka haragwa muri uhura, kandi hano ho ntabwo byemewe koca. Hano hari siya hano hari ruhurura, man, mufate, man. Hano hari ruhurura, man, mufate. Izina rya Yesu. Turamufata gute? Turamutabara gute? Umva, umva, umva. Ruhurura, man, wahamagaye abantu muno bagatabara, man. Mbese urabona hari aho dutaye, Imana baraduhamagaye. Wahamagaye abantu nyine batabara. Abantu badutabaye bari hano hafi. Amenama. Muzirike, man. Amenama. Iyi telefone batayimena we, telefone, telefone. Hamagara mama Keza se, hamagara kuri telefone. Kamubwira mama Keza. Hamagara mama Keza, ntabwo njya kuba. Hamagara mama. Namubwa cyagiye ubyibuka ndamuri bari abagore, nimba ari mama Keza, nimba ari Mama Keza wamubwiye, man, ufite Hamagara nyine, si twamuhamagara mu kanya? Ndebe nimero. Hey, mama Keza hano. Ngo mugore we sha. Umugore wawe wari hehe? Mwabwiye mukaza akaza agafata umugore we, man. Mumugure afata umugabo we. Asa mwadutabaye mwabagabo. Reba barihagarariye, mwari ugafata umuntu hano. Muri mu biki? Araka muri ruhurura makabyara. We. Mwawufashe se, man? None se ko kujya kunabaye? Nzi ko urimo kumuhunga ufite ubwoba, wamufashe. Mama ke, wowe dore ukuntu byabaye. Byagenze bite se? Ese byawe ibi ni ibiki? Isya. We, mama. Ntacyo we. Isya. Mama ke. Byagenze bite? Eh, narabivuze. Aho ntabwo mpari. Aho ntabwo mpari. Aho ntabwo mpari. Reba yaguye muri ruhurura yasaze. Hapfa hapfa. Mama. Hapfa hapfa, genda ugenda. Dore mama kaza ngo. Dore mama kaza ngo. Dore mama kaza. Ay, nka data. Arica umugore n'akazi kanyu. Byagenze bite se kandi? Ate yasaze. Icara hasi. Ko naramwumvise. Ko naramwumvise. Mama ke, yaba nguri umurozi, nta murozi. Mama ke, nta murozi. Se mwamaga ko ati make. Baramuruje. Bangu kutabaye. Byagenze bite? Kayo ntabwo. Umugore wanjye bakaza. Nta nubwo asikaye muri kumwe. Ntabwo arabimenye, ntabwo arabimenye. Make. Abantu b'ina ntabwo batabara mana. Dore barihagarariye, man. Reba ukuntu bashungiye. Rebera pe. Muri kandi bihore. Reba ukuntu uri kwambara ubusa ariko. Dore ukuntu yabaye, ukuntu yari umusore mwiza disi. Hafi umuheto. Ukera ukuntu kikugize. Rebera. Warega n'umugabo mugenzi wacu ntabwo twamutereye. Ariko wa mugani. Ntabwo twamutereye. Umuvandimwe ni Fata uwo mugabo, man, mufate uwo mugabo isi mumuzirike, man. Baretse. Fata wa mugabo. Fata wa mugabo wawe. Usa n'uwa. Uyu Ni umuturanyi, ni umuturanyi. Ni umuturanyi. Ntabwo mbishaka. Amake. Mba mwamuretse. Muretse. Mwamuretse nyine, mwamuretse, mwamuretse. Twamusanze iwe. Murakushe, murakushe. Akwishe. Muntabare, muntabare, arangije, arangije. Hano tuvane amajwi n'amashusho. Ibi ngibi ntabwo byaba ari sawa. Narabivuze. Ahubwo mushake ubutabazi, man. Murakoze. Umugabo. Murakoze. Umugabo wanjye afite ukuntu amutwara. Amazi. Ntakibona nta. Ukubita umuntu. Ntabwo nguciye. Unshinga. Unshinga nazagu. Cyamaye nka data. Nazagura. Uretse nkwereke. Kibaye ushinga ko. Atukurandamwe. Turatabaye none baradukubise. Reba urabona inkoni. Turatabaye none baradukubise. Cyamaye nka data. Ni ikira. N'umugore asa nawe n'umusazi. Muvandimwe. Reka uyu mugabo abaye mu mutwe. Turebe twawe. Unama turebe. Musa, urimo kubona ibicanga. Dore n'amabuye. Mbonye umuntu yasaze. Ngejeje gukiza. None muri kunangira. Ndetse ngorora muzo. Baje. Nibwo yaje. Ariko ndi kubona umugore wiwe. Wari nyitura ibyo? Wari nyitura? Oya, buretse. Oya, mbaretse iki? Do. Hagarara ko mugabo ari. Mubiri. Eh? Ubundi gute umenya hano umugabo wanjye ari? Umugabo ni neza, man. Hano umugabo wanjye ari. Kamerama. Nimugera ntabwo ndi boy. Cyamaye nka data. Ibi ni ikira. Oh, mufatire mwana. Fatira umugore atanye. Ibeshye. Fatira umugore, man. Ibeshye. Ako okay. Man, barangije. Reka we. Tari. Ikintu cyamaye nka data. Kandi Uriya mugore ntabwo uriya mugabo ntabwo muzi. Nzi ko ndabo bose basize mwana. Umva se. Wigeze gupfa umugore. Oya, inkoni kinkubise, man. Yego. Ewe. Gupfa umugore. Oya, inkoni kinkubise. Uriya mugore watwite. Witwa mama Keza n'umugabo we. Bose n'abasazi. Bose n'abasazi. Urumva? Do. Uriya mugabo agiye gusambanya. Noneho urumva? Umwe aravuga ngo twese tumuhombe. Nuko bigenze. Baramurangije. Bose ndubiri inyuma. Sureba. Mama ke. Sureba. Mama ke. Mama ke watuje. Tuza. Mama ke watuje. Nase ryamurozi. Kiza kugira ngo Nase ryamurozi. Ntabwo ari ryamurozi. Sureba ibintu. Ntabwo ari Sureba ibintu ryamurozi. nkorera. Mama ke ngaho nyicira noneho. Nyine nyicira. Nyine nyicira. Hunga mana, batakwica. Ndagutabaje, ndagutabaje none nyituye. Subaza ni wanjye. Gira neza ngo wigendere. Subaza ni wanjye. Nta kibazo. Subaza Kora ibyo ni wanjye. ukora, nta kibazo. Subaza ni wanjye abantu bose. Mama ke, mama ke, abadukurikira mujya mubireba. Nabona umusazi. Akazi ngenzi bakareka bajya banga ngo barambuye. Mama ke, urebe, urebe, eh. Cyangwa nyuma data. Umugabo. Mama wawe itunze. Kuva aho ngaho. Sibyo? Babara njye, tajya unyikubita. Ukorera. Tajya unyikubitira. Urebe ibintu uba ujyamo. Tajya unyikubitira rwose. Mama ke. Yewe, ndi umuturanyi. Aze, aze kudutabara, mama ke. Mama ke aze kudutabara. Mama ke. Mama ke. Nijye wa muturanyi wanyu baharamwe ruguru hamwe Twitwite. haruguru. Mama ke. Tujya gutabara n'ikintu twituye. Uyu mutima wacu. Muvandi we, ntabyo uzi, ngenda bizi. Ko ndazi bose bagiye kurwara. Tugomba kumushakira umuganga, tugomba kumushakira umuganga. Ni umuganga mana, shaka umuganga original kandi bose abavure. Bose abavure. Makaza ntabwo ari umusazi. So nagereka muri jiji. Reba hariya umuzungu. Ngende mbona mureba uyu Wagira nguyu. ni umuzungu ingureye. Isura yabaye umukara. Yanahwe. Yanahwereye do. Reba waduye ku mazi makeya tugashyira mu Nta abagome mana. Nta nicyo mwanavuga. Ngandebera mana. Ndeka ntora nta bagome Uzana mana. amazi, mugabo. Reba do. Sinjyaguhamagaye, wasanga ari ya ndaya nyagiye. Urebe kamerama, mba hafi noneho nawe inkweto zawe. Byanze byanyuze. Tujye kumwora ku nasadiye. Ukuntu Amaze iminsi 2 yarasaze. Ukuntu ari umusore mwiza, uryibuka ukuntu yasaga? Maze mumfasha. Ukuntu yambaraga. Hariya bamwoze, bamwoze, muhamagare muganga. Ariko muganga turamushyira muganga dumujyaho amaraso. Zana amazi mwana, zana amazi. Wamfashije. Zana amazi mu muhe muriye. Usike mu mutwe. Oya, bazi mwicaze neza. Mwicaze, musike mu mutwe. Gake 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 gake. Musike mu mutwe. Gake gake, kuko ibyo bintu ni bibi cyane. Banza, banza urye iryo taka ryawe nawe. Bamukumusha imitaka mu mutwe nawe. Nawe jya. Mutangiza ubwo rukweto. Muhema arapfa, nawe urazana imikino. Ngamaze iminsi 2 mani hano nyuma y'ikiganiro babonye. Kweri ariko muzima. Mose cyagihe twasohoye. Maze kuyisobanura ati wa muvandi. Ese ntazira abagore mani? Ntazira abagore. Ariko cyane ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko. Byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Oh, adapfa mana, adapfa mana, umuntu. Fasha duterure. Umuntu mana afite agaciro mu gihugu. Wake, fasha telefone yanjye turiterura nura mugabo. Uyu mugabo nta mutima. Hangana mama, kwihangana. Terura tujyane arakumva na moto. Bituma bwa moto mana. Sinajye tugende duhagaze. Bapfuye kujya kwa muganga. Kwa muganga. Nkuru nyine. Se bamugezaho n'amaguru. Mutabazi Imana ajya avura ibisazi ikatwereka ibyakozwe n'abandi. Mukwihangana. Hangana mama kwe. Basi, yarimo guturufuza Imana do. Akiri Imana irahari. Tumujyane kuri rakana. Muganga se we yamusanze hano. Kwa muganga. Wahamagaye muganga akamusanga hano. Eh? Muganga. Araza. Cyatuma no kuri telefone aravuga. Kuri telefone mana, si ubona muntu yarimo aradupfana. Noneho reka tumujyane muri kano gatuza. Hano hari n'amazi. Reka turyame. Ugarutse umugabo. Umugabo muryango. Amazi nanywebwa ra? Eh. Ushaka kunywa amazi? Eh. Nawe umufashe. Mama ke. Aba we. Mama ke, narabivuze. Telefone cyawe. Umuturanyi wawe. Mama ke. Mama ke, wakihanganye. Mama ke. Mama ke, nkutabaje ariko ndi umwana mubi. Mama ke, nkutabaje ndi umwana mubi. Uratinya Imana, avugisha ukuri. Yego. Mama ke, yego. Ndi umwana kuko naguhamagaye. Mama ke, ndi umwana mubi. Abakunzi ba Kigali News mu bice bigiye bitandukanye. Uyu muvandimwe dore mama ke aramwanga ngo inda yawe ngo irimo. Uyu mwana uzavuka inda yawe irimo. Mama ke, ni baba we. Uyu mwana wawe uzavuka. Ariko arimo aravuga ngo umugore wanyu mama ke, umugore wa mama ke. Ariko wa mugore wanyu cyangwa aramuroze. Tuzaganira nawe. Mama ke. Ngiye gusoreza hano. Mama ke, ntabwo nawe binyituye. Ibikiza, ariko ubundi ibintu byose bitangira atari wowe, si wowe ubikora kandi. Naramurangiye. Naramurangiye. Wamaze nyine, wamaze. Nakoze ikosa. Wenda yaba sibyo, sibyo? Yego. Reka, reka. Kamarama. Karame. Muhamagara dufashe. Ariko reka nsoreze hano mwana, ubu ngubu si ngibi. Reka umva. Kamera, akira ibikamera byawe. Reka tunyere kamera. Akira ibikamera byawe. Turabaza duhembuye nayo. Ahamagare, ibyaha dusaba byose turabimufashamo, sibyo? Nari. Ariko tugomba kumenya iki ububiri inyuma wa mugore murayirukana, mama nawe muramuhamagara. Yego se. Nyuma y'iminota 2 muganga aratubwiye ngo urumva aribyo dusabye tumwoherereje, hari n'amafaranga tuzi ngo tumuhe ngo ajye kwerekana ikimenyetso. Yego mama ke. Abadukurikiye, iyi nkuru yanjye ariko isorezwa, reka isorezwa aho muganga turebe byakora nyuma y'ingibi, araza kutubwira ibigiye bitandukanye kandi tuzamenya ukuri. Abadukurikiye rero, nyuma y'ibyo mubonye, hashize iminota igera muri 30 tukica hano, twamaganye muganga Mutabazi, hari ibyo yatubwiye, hari n'ibyo twakoze. Reka tumuhamagare, ndabeshya Cyubahiro? Muhamagaye, niko bimeze, umuntu tumutabara. Kubera ko mama Keza nawe ariko wiyamye kumwe ngo byose ni njyewe, none se nimba Wowe se? Nyine buretse si njyewe se, cya gihe mbere kutambwiye ngo byose ni njyewe? None se ubundi ntabwo wowe nakwiyemye kuba uzi ahantu ntuye? Kuba ndimo ndasa, kuba ndimo ndakurahira, kuba ndimo ndasagura iki nuko se niyanze sha, mujya mubyihorera. None se njyewe kuba nica ahangaha? Ni inyungu zose, umugabo se ntabwo yaguteye inda, iyo ndutwite se ni amabuye utwite? Mbabara w'insazi. Nase ni amabuye utwite? Se narakujugunya mu Reka njye nikorere ibyanjye, amafaranga se mutange barampa. Kamerama. Ubu si umusore ni uku yasaga mbere, ntabwo byumva ukuntu yabaga akeye. Se narakujugunya ahangaha muri uwo mugezi. Nyine tuzatugira neza Oya, mu oya, twitire inama. ukuri tugiye kukumenya. N'amazi. Reka tuze tumenye ukuri ko se watakaye. Ntabwo tuzabikoze. Muga Kanda Buretse akanyenyeri gato. cyohereza iyi njyana. Umutipe yaza sha ngo mama Keza wanjye, katwumve ukuri. Isi yanjye nyine. Batitaba se, reka isamba nk'imyumbati. Alo muga, nari nanjye kuguhamagara. Ibyo wansabye byose nabibonye. Eh? Amafoto n'amazina byose nabikoze, nabikohereje n'aya mafaranga 85,500. Ngo iki? Aka kana barakaroze. Ngo iki? Ngo yarazwe n'inshuti y'aka kagore gafite ubudirede. Wambwiye ariko nkumva. Ngo yarazwe n'inshuti y'uno mugore ufite amadirede, aratwite nyine, n'umugore we nyine yamuteye inda muga nkuko. None se muga, uradufasha iki? Ibyo dusabye twabikoze, hanyuma ibisigaye tukazabigukorera washoje igikorwa. Se ntabwo ndi kuva. Eh? Ni umunyamakuru muvugana nk'uko nimwe ndabibafashamo. Yego, ndakumva mutaba. Yego, fate igiti kiri hejuru yanjye cy'agasami gato kihwa. Ni iki ngiki? Ndimo ndakibona igiti kiwe. Kivura Uburemba. Baramuroze kandi arorwa n'umugore w'inshuti y'uyu nguyu. Muzamujyana wamuroze? Oya, ntabwo umuntu wese yagira nabi ngo yiturwe inabi, ariko nawe noneho bazamujyana umuga. Ndakuzi, ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zaziye ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi Mutabazi rwose Rwamagana. Ngo ngere ngo mfate ngo igiti. Akurahiye. Dore ni iki ngiki Muga. ubwo? Ko hariyo amahwa. Hano wewe. Ntakizanye. Muga. Kirajomba nagira ari witonze. Muga. Ko mfashe ishami ryacyo nta kibazo. Mfate ishami. Ndagaha gato. Gukandagiraho. Aka ngaka. Agaho kamwe. Si wabikoze neza. Antonda ariko. Ko kubwereko. Yego. Ubundi bisa. Nabikoze, haze wasize aho ngaho. Papa, nta gahinda mfite utakitayeho. Asa umukurikira gutyo fanga nanjye sura yansubi. Yego muga. Guciraho. Guciraho, yakiriyeho kiro kabiri, yabikoze. Njyewe se njombeho, nazombyeho. Cyane. Utamwica, utamwica. Utamwica ariko. Nazombyeho, ntegereze gato, agiye kuzanzamuka. None se arakura ikihe kimuga aretakira? Umutima utangiye kugira. Kagiye gupfa se kandi kagiye gupfa. Eh. Urabona tugiye gupfa isi. Umutima mucira kuri uru rugo wandetse se, wandetse urebe wake wandetse nyine asunika nyine se wandetse kamwe urebe. Siko ko muganga. Ngo mujya mucira kuri uyu mugore, kuri umugore ufite utudreads. None se mugana agakira bya nyabyo cyangwa no kugira ngo agere mu rugo ibintu urabyikorera? Arahagurutse. Ibindi arabyikorera. Arahagurutse. Mufasha ahubwo mwicaze. Arahagurutse, reka muganga ajye kubyikorera. Arimo arahaguruka, reka turebe, mureke turebe muke. Mugenzi gake. Turebe, tureke abyikorere. Muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusa. Tumujyane. Haguruka Genda mwebwe. gake, genda gake ntabwo. Ntareko se. Tumujyane. Yesu. Arakurikiraho iki? Arimo aribarangura muga. Kadashaka kuva muri ruhurura. Arimo aribarangura muga. Muganga afite imbaraga, reka tureke muke babaretse. Muke Muga arimo arigaragura, ntabwo arabyuka, arimo arigaragura. Ubundi si kutumbwira ngo nindeke ku mugabo wanjye waneye inda kwe. Ngo ni uri bukubikwa make baretse. Ni uri kubikora, sigaho. Muganga arimo arabikora ariko waretse mubwi. Uwo mukobwa- Ase ubundi waretse ndagusiga hano Kubaga muganga. nyuma kesigaho. Arakigaragura muga, komeza utubwire. Baragwamo hariya we. Arahita arahagurutse, ngo nguki? Ngo cya giti. Ngo cya gitsina kimwigire. Ngo kimukubita. Cya gitsina kimwigire. Ngo cya giti murekuze muganga, niba akora ibyo bamurekuje ngo tumucyure iwawe. Nongere mukubite kama ngo ni mukubite. Mukubite, mukubite. Yego. Mukubite inka. Yego. Mushorere nk'ushoreye inka. Yego, mucyure wabo kwa mugore muka wazana ngo ni mucyure wangu, ngo mucyure wawe nyine. Umugabo vugana nawe kama ngo vugana nawe. Vugishije Oui. umuganga. Mubyeyi. Vugana na muganga. Oui. Mujyane mu rugo. Arahita akira se? Ngo nguki? Ngo mujyane, umva ibindi birakurikiranye. Ibindi Ngo mujyane abyikorera. unose urabona atarimo areguka. Yego. Ko ndagenda yunama. None se Mujyana gake utamwirukansa ariko bahwerera mu nzira. Ari kugenda yunamye, nicyo kibazo. Arakira. Isi ya. Mubwire. Isi ya. Ibyanyu nabyirangirije. Ndarakira. None se ibyo yakoze urahita ubona atatomboka woze ahantu yamanitse wowe? Uzane kubise ukuntu hangana hameze. Muga. Eh, Umva mama ke. Arakira koko. Mujyane njye. None Nabyirangirije. se None se muga. Mugabo ndetse ko nkibariza ibibazo byanjye ubundi. Nyine bujyana umugabo wawe, murekuze turebe. Murekure yijyane. Muga. Mwegere byumva. None se Zana ngufashe bamwumva ariko. Umugabo wanjye ninde wamuroze? Babivuze numva. Ngo mushuti wawe. Umushuti wanjye. Ngo wa mugore. Hari umugore nigeze kubasangana. Ngo ni uwo nguwo nyine yavuze nyine. Nyagasani we. Kamerama, turashoje ibyacu. Reka Turabishoje. ibindi muganga bikora. Yesu we, koko se. Abakurikiye Kigali News 500, reka dusoreze hano. Ni ka kazi gakomeye kandi katoroshye. Imana ibarinde ibintu ntibakurikiye.